Aya basi, ku gasobanuyefilms.com, iyi ni episode ya mbere. Aka ni akandi gaseason k'ubwenge, za série z'umwaka. Aka ni agasérie gashya dutangiye ku mugaragaro. Bari kwereka hano telefone yarasonnye, hagiyemo alarm. Kumwe umuntu ajya kuryama agashyiramo ka réveil kaza kumukangura saa 12 za mu gitondo. Hari abantu bazinduka, ubyutse afite ibikomere ku ijosi. 늘 기도를 해. Mbere yo kujya kuryama buri gihe ndasenga, 아침에 일어나지 못해. ngasaba Imana ni Mana umfashe nze kubyuka narwaye narembye, ndagira ngo mve isengesho 학교에 못 가. kugira ngo nze gusiba ishuri. Ni umwana w'umunyeshuri utubwira. 사고라도 나서 Hari n'igihe nsenga ngo 이 지나 이 nk'imodoka yambabariye ikangonga, nkajya muri koma, nkamaramo imyaka 2 nsigaje niga segonderi, 있으며 nkazakanguka nararangije segonderi imyaka 2 ishize ndi muri koma. Nyagasani. 따위 두렵지 않다. Ntabwo ngira ubwoba bwo gupfa. Ni umunyeshuri. 보다 더 두려운 Kubera ko byibura 지옥으로 등교하니까. ishuri nigaho ni nk'ukuzimu, niko kubi cyane kuruta urupfu. 야, 대석아! Dayisoka. 석아! Dayisoka. 내려와! Subira inyuma. Umwana yagejeje ku ishuri asanga ruhagaze hejuru. Dayisoka, subira inyuma utiyahura. Hari umwana uhagaze kuri etaje y'ishuri ushaka kwiyahura. We, duhamagare polisi. Bebe yarebye umwana umeze nk'ugiye kwiyahura hejuru, atangira kwibuka mu minsi ishize byagenze gute. Ni umwana banyuzuraga witwaga Dayisoka, bamunyuzuraga bakamwambika bya bindi bakoropesha n'itorosho mu mutwe. 전달식을 진행하도록 하겠습니다. Tugiye gukomeza ibirori byo kwakira igicibwa mu kigo. 일어나서 받아요. Uwahoze ari igicibwa bagiye guhererekanya ububasha. 봉 전달! Muhereza inkoni yo kuba igicibwa mu kigo. 지금 수업 시간에 뭐 하는 거야? 핸드폰 안 넣어? Telefone yawe yishyire hirya. Abarimu babwira abanyeshuri bumva. Umva. 잘하세요. Genda online, wowe ukwiye kujya wigisha neza kurusha. 기간제면 정식 선생님도 아니잖아요. Werega uri umwarimu w'igihe gito, uri umusitageri, ntabwo uri umwarimu w'ibihe byose. 그래가지고 정규직 만들어줘요? Nimba ushaka kuva ku gihe cyo gukora nk'umusitageri mu kigo ukabona akazi gahoraho nk'umwarimu, nakubwirira papa akazaguha akazi. Hano hari abanyeshuri basuzugura mwarimu. Mva nkubwire, mwarimu. 하지 말고 하던 건 하세요. Rekera kuvuga ubusa ukomeze wigishe. Dore intambara ikubise umunyeshuri. 하니까 Narakwihanganiye. 못할 새끼가. Buri gihe uri ikigo gihora kivuga ngo papa wacu, papa wacu. Niwo mwana barinyuzura cyane Dayisoka, bamugiyeho barakubita. Dayisoka yatabaye mwarimu baramukubita. Ibi ni ibyabaye. Wa mwana tubonye umeze nk'ugiye kwiyahura bamunyuzuye na mwarimu areba. Abana hano barakunyuzura bakagukubita. Urebe bahise bamuzana hano ngo niwe ugiye kuba igicibwa mu kigo, yamuhereza inkoni, bamwambitse itorosho mu mutwe. 잘 해내길 바라겠습니다. Akazi uhawe gashya uzagakore neza. Baranamukamera. 박수! Tubahe amashyi. We, umwana bamuhaye inkoni ngo niwe ubaye igicibwa. 너 Seka. 이발 새끼야. Seka wa kinyendaro. Umva, abanyeshuri biga segonderi. 인사하러 가자. Twe tugende. Dore ukuntu bamukurubana. Ni abanyeshuri bakunyuzura mu kigo, baragenda bamukubita. 얘들아, 오늘부터 Guhera uyu munsi, 대한고의 새로운 전달. uyu niwe kigoryi cya mbere cyo mu ishuri bita Dayihani, niwe gicibwa kigezweho. Nyagasani, niyo cyo kivume. 박재석입니다. Bayita Paka Dayisoko, ni njye gicibwa cyo muri iki kigo. Umugoroba mwiza. Bamuzengurukije amashuri yose, agenda avuga ko ariwe gicibwa gishya muri iki kigo. Barakwereka wa mwana twatangiye avuga ngo yanga kwiga, yasanze abarimu hano. 아니야. Hari icyo dushakira? Oya, ni abarimu. 선생님은 말 안 듣는 애들 어떻게 하세요? Ese abanyeshuri bangama mubafata gute? 덜 아파요. 그냥 벌점 정도. 뭐 다 규칙대로 주면 편해요. 체벌 금지 Bano bana nta kintu wabakorera, bafunze imitwe. Icyo ukora ni ukubakata amanota ya discipline. 되고 나서 학교는 이미 망. Ibihano byo kubakubita se ko mu bigo babiciye? Ndagira ngo wumve abarimu. Uyu mwana yaje kumva abarimu ameze nk'uje kubaregera ko hari umwana barinyuzura, nawe baramunyuzura. Asanga abarimu bari kuvuga ngo ibihano se bikomeye twahaga abanyeshuri ko leta yabiciye? Ati ubu ngubu ibigo by'amashuri byose byabaye umwanda. Hey, usangaga kera abanyeshuri bakubitwa, ariko ngira ngo umuntu murabizi ko amaleta hirya no hino ku isi yaciye ibyo bintu, ngo nta munyeshuri ukubitwa. Uyu mwana yaraje yumva abarimu nabo bari kuvuga ati ibigo byose byabaye umwanda by'amashuri kubera ko nta mwana ugikubitwa. 훈계 조금만 해도 Yes guys, uretse gato urubanza wumve ino tangazo mbere yuko dukomeza na filimi yacu. Ku bantu mwakunze filimi ziri gusohoka muri iyi minsi ziri gukorwa na Rocky Kimomo, mugakunda nka Ariet Kim, mukayikunda cyane, mwayirebye cyane murayikunda, ndetse iyi ni filimi nshya. Okay, yatangiye gusobanura, nziza cyane ya high school, irimo action nyinshi, wareba ugakunda, nziza cyane. Nimba wayikunze rero, cyangwa se ukaba uri kubona episode ukabona iyi filimi ni nziza, imeze neza. Nk'ibisanzwe nababwiye yuko impamvu ishusho riba risa nabi kuri YouTube ari ukubera yuko ari ukugira ngo turebe ko yakunda kujya kuri YouTube, kugira ngo tubamenyeshe n'ahantu mwayikura isa neza cyane, imeze neza cyane, nta kibazo ifite. Nimba wifuza kuyireba rero iyi filimi kuva kuri episode ya mbere kugeza irangiye, isa neza cyane, iri mu ishusho riri HD, imeze neza cyane, ushobora kunyandikira WhatsApp kuri nimero uri kubona kuri screen yawe, 0794221286. Si ibyo gusa, ushoboye kunyandikira umbaza filimi yose wifuza waba warabuze, filimi wagiye ubona mu ishusho risa nabi cyane, filimi wagiye ubona ibice, nimba ari filimi zirangira zisanzwe, nimba ari filimi z'ama season, filimi yose wifuza ushobora kunyandikira WhatsApp ukayimbaza, nkayigushakira, nkayikugezaho, ibintu bigakomeza kugenda neza cyane. Ushoboye kuba utararangije Agent Kim, utarayisoje, yararangiye, yarangiriye kuri episode ya 10, twarayisoje. Ndetse ko no ku bantu bari kureba filimi bita Ashopkira, season ya mbere n'iya kabiri zararangiye, zose zirahari. Iyo uzikeneye zose utwandikira WhatsApp tukagufasha, tukazikugezaho zisa neza cyane, apana kuri YouTube gutya uzireba zisa nabi cyangwa se ukanazibona bitinze. Hari maze iminsi rero ntabagezaho filime kuri YouTube, ariko ubu ntabwo tugiye gutangira dukorane, mbahereze movie, ibintu bikomeza kugenda neza cyane, ibintu ari ururyohe. Iwe ukanda subscribe rero, ubundi dukomeze, ibintu bikomeze kugenda neza cyane. Umanuka hasi muri comment umbwire filime nazakunyuriza hano kuri YouTube, ukajya ukomeza kuyireberaho, ibintu biri kugenda neza cyane. Ikindi, ku bantu mwifuza kureba filime zitandukanye z'ubwoko bwose, yaba ama season, yaba izirangira, filime yose wifuza, ushoboye kunyandikira WhatsApp ukayinyaka, nkayiguhereza, ibintu bikagenda neza cyane. Wowe unyandikira WhatsApp ukambwira izina rya filimi ushaka, ubundi nkagufasha nkayikugezaho, ibintu bigakomeza kugenda neza cyane. Sawa rero, reka twikomereze na filime yacu. 무슨 애들 인권 침해를 Umwana niyo umubwiye nabi gato, ibibazo bihita bikuvukira nk'umwarimu. 냈네. Bakajya kukurega ngo wangishe uburenganzira bw'umwana, ngo wamubwiye nabi, ngo wamukubise. Abo ni abarimu bari kuganira. 네, 어? 가위에 찔려서 안 죽은 Ahubwo turi abanyamahirwe kuba abanyeshuri bataratujomba nk'ibyuma cyangwa ngo batwice. 2년 전에 가위에 찔 Imyaka 2 ishize byarabaye, hari umwarimu wishwe. Nyagasani, abarimu bagatabaye abana banyuzurwa no basigaye batinya kwivanga mu ntambara kuko leta ngo yaciye ibihano. Si hariya gusa, barakwereka umwana kunyuzurwa mu kigo, gukubitwa buri munsi, nta n'uwamutabara. Umwana yariyahuye, umwana yariyahuye, umwana yariyahuye, ntawamutabara. Umwarimu yamukubise, baravuga ngo yakubise ababangamira abandi, leta iraza ngo warenze ku burenganzira bw'umwana, bagufunge. Ubu ngubu ngo ngira ngo n'ababyeyi noneho mu rugo ntawemerewe gukubita umwana we. Noneho ababivuga discipline tubabonana ni inkoni zabakujije bakubitwa n'ababyeyi. Hey, gusa uyu munsi uburenganzira bw'umwana, polisi yahise igera mu kigo. Umwana arapfuye mu kigo, umwana arapfuye. Utagira ngo uri filime we, biturangiriye. Dore bamunyuzuraga kugeza aho umwana yiyahura. Nyagasani, yarabireba, yatangiye kwibuka. Bwarakeye, aza ku ishuri yishimye. 떡볶이 존나 축하한다! Kumba ageze mu kigo yishimye, bahise bongera mugira igicibwa. Wari igicibwa yapfuye, uyu wahoze 짱년아 그 뭐냐 niwe bongeye kugira igicibwa. 기대했어? Wari wamaze kwizera ko ubwo mugenzi wawe wapfuye wari warabaye igicibwa, 끌려가면 아 나도 이제 학교 생활 wowe utari buze kuba igicibwa, cyangwa wari wishimye uzi ko bari budufunge polisi. Sha, ntabwo rero badufunze. 이발 진짜새끼라 진짜. Ariko ibigoryi ntabwo bijya byiga. 지금 Bibi. X한 거라던 거지 내 Nyagasani, pfa kuryuzura, nta kintu kizigira gihinduka hano. Polisi b'abana ntiyabafunze, banyuzuraga. 할 일도 많은데 우리가 축하해. Ubu ngubu ugiye kongera uba igicibwa. Wari igicibwa, mugenzi wawe yiyahuye, yapfuye, ugiye gusubira kuri poste yawe yo kuba igicibwa. Bazana hano ibintu by'ibiyoga, icyuma, bazana icyuma, tumuhe icyuma we. Bazanye icyuma bamunyweshe. Nyagasani, bamusuka icyuma mu kanwa, bamusuka icyuma mu kanwa. Yeah. Ni umwana buri gihe ngo iyo agiye kuryama arasenga ati: "Mana mfasha mbyuke narwaye sinjye ku ishuri." Baramuseka. Nawe ibaze kwiga mu kigo gutya. Buriya abana bahura n'ibibazo mu bigo by'amashuri. Abarezi bagakubise abanyuzura abana, nta burenganzira bagifite ku bana, ngo leta yarabubambuye. Umwana icyo yakoze ni iki? Nawe yaje hano kwiyahura, ariko agira ubwoba. Kwiyahura ntabwo ari ibya buri muntu. Nawe yaje aje kwiyahura, ariko agira ubwoba. Ntabwo ari buri muntu watinyuka kwiyahura. Yaje hano, dore amarira, dore amarira. Mu kigo arahohoterwa. Yeah. Iyi ni episode ya mbere. Barakwereka yaje hano. Gangamini we, dore imigeri, dore Gangamini barakubita. 일단 힘 조절이 안 된다. Sorry. Mbabarire man, mvuye kureba imikino y'abarwanyi. 띠띠띠띠 이러니까 더 미안해지잖아. Ufite ukuntu noneho didimanga bikambangamira. Bimeze sawa, bimeze sawa. 아니 너 그냥 한대 쳐. Nawe nkubita ariko mwana, nzajya mara gukubita, wowe utankubita nawe nkubita. 내가 안 괜찮아서 그래. 너 나중에 학폭으로 글싸지를 거잖아. 안 글씨라고. Nkubita, nzajya nkukubita, wowe utankubita. Nkubita wa kigoryi we, nkubita, nkubita. Abana barakubitwa. Uyu we bahora bamuhohotera, niwe gicibwa cy'ikigo cyose, mbega niwe ngoma y'abaporoso. 치라고. Nkubita wa kigoryi we, nzajya nkukubita utankubita. Mva ariko nk'ikintu bari kumuziza. Nzajya nkukubita wowe utankubita. Nyagasani, wakinye umwana baramukubita akirwa ava amaraso ishuri. 괜찮아 괜찮아. 야 괜찮아. Umeze neza, umeze neza. 일어나봐. Vayo, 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 vayo. Arakubitwa. 때릴 때네. Iyo ugiye gukubita umuntu umureba mu maso. 자. Nkubita, nkubita. Agiye gukubita araswata urushyi. 야 한 번 더 해보자. 다시 한 번. Twongere tugerageze, ongera unkubite, ongera unkubite. 아 씨발. 야. Gira, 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 nturire. 알았어 알았어 눈 감을게. Ngiye gufunga amaso. 자. Nkubita. 자. 아 Nkubita. 씨발 새끼야. 치라고 씨발놈아. 자. 자. Gira aho ngaho, arakubitwa, ngoma z'amatwi zirameneka, ngoma z'amatwi zirameneka. 씨발 어이가 없네. 야 방송. Nyagasani. 오케이 오케이. Eh? Ngoma z'amatwi ziramenetse. Hindukiye, kumbe hari umugabo waje mu kigo, niwe umukubise. Uyu mugabo ni nde? Uyu mugabo avuye, ni umugabo mukuru, we ntabwo ari umunyeshuri, aranaseka. 당신이 지금 다친 거야? Ni wowe nkubise wa kigabo we? Urebe uri cande wa kigabo, ishuri ryose rirahurura, uri umwarimu. 말하지 않는다. Ntukavugane disipurine nke ku bantu bakuruta wa kigoryi we. Umugabo amutamika urundi rushyi. Ho! Uyu mugabo aturutseho kubita abantu baryuzura. Umugabo yaje akubita acecetse. Abantu bakuru ujye ubavugisha wabubashye. Rebe mwana, vayo. Uyu urushyi, nyagasani, rushyira umuntu mu birometero, wagira ngo akubiswe n'inkuba. Ye turashize we. Mwinkamera, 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 baramukamera, mwinkamera. Yirirwaga arinyuzura. Hari umugabo uje mu kigo. 뛰지 않는다. Kwirukanka muri korodoro z'ikigo ntabwo byemewe. Uteye igipfunsi biranga. Kurayo urushyi. Ni umugabo tutazi. Urushyi wagira ngo ni inkuba imukubise. Umugabo mukuru ari gukubita abana. Shhh. Muceceke, muceceke. Baraceceka, baraceceka. Aza hano. 학교에선 떠들지 Mu ishuri ntabwo uba ugomba gutezayo akavuyo, nta guteza akavuyo mu ishuri. Abandi banyeshuri bavayo, abandi banyeshuri baje hano ni babandi nabo birirwa banyuzura. Uyigeze bosi. 당신 뭐야? Wowe uri cyande? 이 학교로 발령받았는데 Banyohereje muri iki kigo uyu munsi. 선생님 Uri umwarimu? 이셨구나. 선생님 Ntabwo uzi ko abarimu batemerewe gukubita abanyeshuri? Leta yabiciye. 치면 안 되죠? Eh? 야 찍어. We, mu mukamera, ari gukubita abanyeshuri, mu mukamera. Bakureyo kamera, bamukamera. Umugabo mukuru, umwarimu ukubise abanyeshuri, baramukamera, baramukamera. Kubisa umunyeshuri bino ni icyaha hano, bagukatira imyaka 7. Gukubita no gukomeretsa leta ihita ibyinjiramo. 또 때려봐 미친. Ibeshye wongere unkubite se noneho bari kugukamera. Sawa, reka ngukubite. Ngwino, ngwino ngukubite. Si bari kunkamera, ngwino. Amukurayo. Si bari kunkamera, akurayo urushyi. Uyu mugabo nta mikino afite we, akurayo urubyiza. 해야 말하지. Kubita urundi rushyi, abantu barikanga, barikanga. Amutera urundi mugabo. 있잖아 그 쇼츠. We, muzi utuntu bita ngo ni udushotsi tw'utuvidewo, mudufate. Ubwo bamufashe utuvidewo twinshi, bareditinga, bashyiramo udukabyo, agukubitira ikigoryi. 정신 차리고 잘 다닐게요. Urebe. 하트. Yakubise umwana, abandi barimu bafaye, abayobozi b'ikigo. Ibiki bijya mbere hano genze bitabara, ubuyobozi b'ikigo baraje n'abandi barimu. 애를 이렇게 만들었어. Ntabwo uburenganzira bwo gukora ibi buretse. 새로 발령받은 선생님이라는. Ngo ni umwarimu mushya wohereje hano. 아, 그런 소리 들은 적 없는데. Umwarimu mushya? 대체 누구냐니까? Urinde wa mugabo we. 이거 어디? Buretse, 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 buretse. 목. Kari mu ijosi, kumbe yambaye badge. 대한민국 교권 보호국 Ndi inspector 감독. w'icyitwa ngo ni Korean Educational Rights Protection Bureau. Turashize. 아진입니다. Amazina yanjye banyita Wajini. 교권 보호국? Magara y'icyitwa ERPB, ERPB. 교권 보호국이라고 알아요? Wigeze muyumvahora? 처음 듣는데. Oya, ntabwo tugeze yumvaho. Impamvu mutayumvishe ni uko ari ikigo leta ikimara gushinga. Iyo biro yanyu ishinzwe iki? 설명을 잘 드려야 되는데 제가 처음 Reka mbibasobanurire kuko ari ubwa mbere mumbonye. 학생 하나가 죽어나가도 경찰과 싸바 Ibigo byabaye bibi cyane birimo umwanda cyangwa se ibigo birimo abana bigize ingegera, twebwe ni ikigo cyashinzwe na minisiteri y'uburezi. 에서 Twe turi ibiro biza bigakora ako kazi. 대처벌이라고 하는 쓰레기가 Tuba tumeze nk'abapolisi baje gukemura ibibazo biri mu bigo by'amashuri. 그런 일도 없을. Cyane cyane no muri iki kigo cyanyu umunyeshuri yapfuye. 애를 이렇게 패도 None se niyo mwamwoherejwe ngo muze mukore iperereza cyangwa se nk'aba inspector muze gukurikira ibibera mu kigo by'abana bigize abarara, bibemerera gukubita umwana muto? Yego, twebwe turabyemerewe. 감독관에게 Ikigo cyacu cyitwa ERPB cyashinzwe n'ikigo na minisiteri y'uburezi. 한 가지 특수한 권한 Iyo banyohereje nk'uko ndi inspector, mba mfite ubushobozi bwose. 제한도 Nta kintu na kimwe cyamagarika kugira ngo abana bige neza, yaba gukubita, yaba gukomeretsa, yaba kuvuna. 해서 듣는 놈은 말로 때려서 듣는 Ati twebwe batwemerera ko umwana wumva amagambo tumwigisha dukoresheje amagambo. 놈은 때려서 Abana iyo ari babandi bumva bamaze gukubitwa, 가르치 itegeko rinyemerera ko bakubita bakumva nyuma. 대한민국 교권 Guhera uyu munsi, 오늘부로 ERPB tugiye gutangira kwigisha muri iki kigo, urebe 교육하기 isomo rya nyaryo, isomo rya nyaryo. Ho! Isomo rya nyaryo. Urebe filime ngo niryo aje kwigisha, "Teach You a Lesson", niko turi kureba. Ni episode ya mbere. 아이 진짜 이런 조직이 있어. Dore se koko iyo organisation yanyu ko kibaho we? 뭔가 오해가 있으신 모양인데 Hashobora kuba habayeho kutamenya, 학폭 ariko ibintu byo kunyuzura urugomo 일어날래야 일 muri iri shuri ryacu ntabibamo pe. Umva abayobozi b'ibigo. 높은데요. 정제 Iri shuri ryacu ririyubashye. 들은 물론이고 Ni ishuri ririmo ababyeyi b'abanyepolitike, ababyeyi b'abacuruzi bakomeye bafite abana biga muri iki kigo. 다니고 있습니다. N'umwana rwose w'umusenateri mukuru yiga hano. 땡이 2학년 5반이었죠? Uwitwa Daisuku yigaga mu wa gatanu. 그반 담임 맞습니다. Iryo shuri yigagamo ribamo ngo abana barinyuzure, niryo ntagiye ngiye kujya nigishamo guhera uyu munsi. 우리 학교 학부모님들 요란하고 시끄러운 Umva, ababyeyi b'abakire bafite abana biga muri iki kigo ntabwo bashaka umuntu mushyashya uza kubangamira abana babo. 분들이세요. Uranyumva? 한쪽이라도 떨어졌다가 Bino bintu biraza gutuma abanyeshuri amanota yabo asubira inyuma. Umugabo avayo. 무서워하시는 게 그겁니까? Icyo nicyo ufitiye ubwoba se? 성적? Amanota yabo. 그 반에 Hano higamo umwana wa senateri 저 유랑필 muri iryo shuri ushaka kwigishamo. 의 대선 후보 살아있는 Kandi uwo musenateri biravugwa ko mu matora ya perezida y'ubutaha ashobora kuziyamamaza akaba perezida. Ibaza abaye perezida waratesheje umutwe umwana we. 월급쟁이잖아요. Njye nawe dukorera imishahara. 그거는 좀 무섭네요, 그죠? Uzi ko biteye ubwoba? 후보인데 Cyane. Oya. Umuntu ugiye kwiyamamariza kuba perezida w'igihugu, tugomba gutinya no kubaha umwana we. 무서워하면요, Uzi uko bigenda iyo abantu bakuru batangiye gutinya abana bato? 세상은 망하는 Isi iba igiye kurimbuka. Ibaze kuba ngo abarezi batinya ngo umunyeshuri ngo ni uko papa w'umwana ngo akomeye, ngo isi aho abantu bakuru batinya abana bato, ngo iyo si iba igiye kurimbuka. 씨발 걔 존나 삑삑거려 씨발아. Umva, yankubise ingoma ndi kuzumvira mu matwi. 없다는데? We ERPB yabo ko muri itabaho. 어떡할 건데? 하긴 Nimba itabusa arakora icyana. 언니 미치잖아 그지? Bose bari munsi ya papa wawe. Papa wawe ntari kwiyamamariza kuzaba perezida se? Senateri, umwana wa senateri, niyo mpamvu yigize ikirara. Umugabo aza hano. 아까 봐서 누군 Ndakeka mwese muranyibuka kare. 오늘부로 닐 담임이다. Guhera uyu munsi niyo ugiye kubabera mwarimu. 아주 Biturangiriyeho. 반응 뜨거운데? Murakoze kumpa ikaze. 그러자. Reka mbanze mpamagare. 네. Kogwa cyane. 경민, Byomin. 김광수, Kim Gwangasu, ndi hano. 오, Ni kimwe yakubise. Oh, Gwangasu, ni weho. 김나래, Kim Naraye. 준영, Arabahamagara. Uriya ni umwana w'umuyobozi. 대석, Daesoko ni wa wundi wiyahuye. Yahamagaye wa wundi wiyahuye ntiyitaba, wa wundi uherutse kwiyahura. 대석이 죽었지? Daesoko yarapfuye, sibyo? 그건 아니야? 대석이 왜 그렇게 됐니? Ese mwamuzi icyatumye uriya mwana Daesoko yiyahura? 자살했다는데요? Yiyahuye kubera ko yari afite stress y'amanota make. 네? Amanota make. 혹시 니들 중에 누구 Cyangwa se Daesoko yiyahuye 이 괴롭히고 Kubera mwebwe mw'abanyeshuri mwe. 시키고 그래서 Mwamunyuzuraga, mumukubita, mutesha umutwe, agera aho yumva kwakira gukubitwa biramurenze, ariyahura. 걔 머가리 멍청해가지고 모의고사 보기 싫어서 Kiriya ni ikigoryi. 학교 옥상에서 이렇게 떨어져서 죽었다. 아! Kigiye kwiyahura. Vayo hano, ufite amagambo menshi. 네. Ku munyeshuri mugenzi we yapfuye amukurura umunwa, afite amagambo menshi, aramujugunye. Yemerewe gukubita abanyeshuri, ni ikigo cyashinzwe na Minisiteri y'Uburezi. Buriya hari igihe kizagera, si ubona bano bana ko bari kwigira imbwa bose bitewe na gahunda za leta bagenda bazana zo hirya no hino ku isi, ngo umwana uburenganzira bwe, ngo umukubise inkoni n'icyaha. 훌륭하다. Minisiteri ya hano y'Uburezi yabonye ko ibyo bintu biri gutuma abana b'imbwa, yashinze irindi shami ryemerera umugabo kuza abana akaba yabakubita, akaba yanabakura amenyo. 인재들 여기 다 모여있네. Impano ERPB dushaka ziri hano. 같이 알지. Muri abanyeshuri mufata abarimu mukababona nk'ibigoryi. 소통을 자랑하는 그 왕. Umuco wo kunyuzura abana no kubahohotera mwawufashe nk'ibintu bisanzwe. Kubita ingota, arayimena, arayimena, ikigoryi. 친구 하나가 죽어나가도 아주 흔들림 없는 Ku buryo mugenzi wanyu anapfa mukamera nk'aho nta cyabaye, muratangaje, bakigira nk'aho bisanzwe. 편라는 표정이네? Mwese mumeze nk'abari kwicuza. 그 반성은 머리로 하는 거 아니야. 몸으로 하는. Kwicuza ni ibintu ukoresha umubiri wawe, ntabwo ari ibitekerezo byawe. 엎드려 뻗쳐볼까? Mwese mupfukame nk'abagiye gukora pompage. 셋! Gatatu, yabaze gatatu, bose bapfukame. 앉아. Ndavuze ngo muhaguruke mwicare. Uyu ni umwana w'umuyobozi, umwana wa senateri. Mwarimu aravuga, uyu nawe akamuvuguruza. Ndavuze ngo mwese mwicare. Uriya mugabo yibapfukamisha, yari agiye kubakoresha prank, buname nyine kumwe rwose. 모의고사 얼마 안 남았는데. We, exam ziregereje, aho kutwigisha ngo dupfukame. 책임질 거 아니잖아요. 내가 셋이라고 했을 텐데. Mbaze gatatu, mwese mupfukame. Abanyeshuri banga kumvira mwarimu, batinya umwana w'umuyobozi ubarinyuzura kurusha uko batinya mwarimu. 이 새끼들 아저씨보다 제가 더 무서운 것 같은데. Uri kubona ko abanyeshuri batinya ngiye kukurusha uko bagutinya. 됐다. 어? Oh, aho ni sawa. Noneho nimba ari wowe batinya, 겁먹으면 다 따라서 겁먹는다라는 거잖아. Bivuze ngo utuma abanyeshuri bose bagira ubwoba. 제가 워낙 겁대가리가 없어가지고. Njye nta kintu kimwe ntinya, abanyeshuri barantinya. 보는 경험으로 Erega buriya nta muntu utagira ikintu atinya, ahubwo ni uko uba utarahura n'ikintu utinya, wa mwana we. 인 거야. Ntukajye ubeshya ngo nta kintu utinya, ni uko utarahura n'ikintu utinya. Aramukanda, aramufata ugutwi kuzirika ku meza, afata ugutwi gushyira ku meza. Uyu ni umwana w'umuyobozi ukomeye, papa w'umwana ari kwiyamamariza kuba perezida, ni umusenateri. Ndekura ubundi uyu mwana navugwaho. Ugutwi yagushyize ku meza, ukandira ku meza, bano barikanga. We, uzi uwo ndi we? 학생이지. Ntacyo uri cyo usibye kuba uri umunyeshuri. 너 학생 Buriya ababyeyi bafite amafaranga n'ababyeyi n'abana bakomeye, hari ukuntu umwana atangira kujya yiyemera, akagenda avuga ngo ngiye gusa uwo ndi we. Ntawe uba uri we, uba uri umwana, uri umunyeshuri. Papa wawe wenda niwe ufite uwo ari we, ariko we ntawe uri we. Urebe, mukandira ku meza. 하루하루가 Guhera uyu munsi 지옥 같을 거야. ngiye gutuma ubuzima bwawe bukubera nk'ukuzimu. Afata urushyi, kubita ku meza, urusaku rumumena ingoma z'amatwi. Utwe yari yagushyize ku meza. 셋! Baze gatatu, mwese mujye kuri plank. 마지막이다. Nubwa ndahera kuri wewe, urapfukama mbere y'abandi gatatu. Yikanzemo, yikanzemo, arapfukama. Abonye umugabo udakina. Nimba umuntu nk'uyu nguyu w'icyamamare arapfukamye, natwe dupfukame. Bose jya muri position ya plank bose. Hey, bikanzemo, barakwereka mu kigo abanyeshuri baza gutonda imirongo ngo barye, ariko umwana w'umuyobozi najya atonda umurongo weza nta we watonze umurongo kare. Nta cyamamare gitonda umurongo, ahita aza imbere. We nta cyamamare gitonda umurongo, aza hano bamushyiriraho ibiryo. Umwana w'umuyobozi ntabwo atonda umurongo. Ageze hano banga kumwarurira, kumbe wa mugabo yamaze kuhagera. 어떻게 이렇게 kwa Jin. 골라서 하냐 너는. Ariko ibintu byose ukora ni ubusazi, wa kigoryi. C8세야? 자발적으로 뒤로 갈래? 강제적으로 뒤로 갈래? Ubusore agira ngo ngukubite usubire inyuma ku murongo. Mwese musubire inyuma. 이 권력이 Ariko imbaraga menya ari ikintu giteye ubwoba we. 응? Eh? 근데 학생이 권력 가지면 안 되지. Nta munyeshuri ukwiye kugira imbaraga. 먹고 싶으면 쭉 Nimba ushaka kurya ibya saa sita, subira inyuma ku murongo, inyuma y'abandi bose, 없어. cyangwa ntugire ibiryo ubona. Ibiryo abanyeshuri bagiye kurya abikubitamo ibitoki. Uyu mwana n'umwana wo mu bayobozi, ariyarurira. Arangije afata ibiryo abimena muri poubelle, umugeri poubelle iramugwira. Dore ngo arasebera mu kigo. Barikanga abanyeshuri. 먹을 거 함부로 하는 걸 못 참아. We, njye ntabwo njya nihanganira abantu bakina n'ibiryo. Ibiryo byamuguye ku myenda. Arangije afata itorosho bakoropesha muri za toilette. We, ntabwo uba ukwiye kwanduza iniforume ngo nuko uri umwana w'umunyepolitike, bisa nabi kubona umwana w'umuyobozi nkawe. Afata itorosho muri toilette aza kumuhanagura. Eh? Umwana w'umunyepolitike kwera ukiyanduza. Amuhanaguza itorosho mu maso, bimwe ajya akora abandi bana. 그러니까 너무 예쁘네. Eh, urabona ko atakubereye. Abanyeshuri barumirwa. We, mumufotore, we, mumufotore, mumufotore, mufate n'utuvidewo. Baramufotora. Bano barumirwa, ibyo yakoraga abandi nawe bari kubimukora. Mu gihe umuntu agiye kurya ajya ashyiramo discipline. Bino bintu byose wangije hano bikorope. We, mwese musubire ku murongo. Uyu mwana yarikanze abonye umuntu ukanga abantu bajyaga bamunyuzura. Nyagasani, amasuku! Abandi banyeshuri bose baje gukora amasuku, ahura na wa mwana banyuzuraga, bamwitaho ngo ni igicibwa. Menya wishimye ariko shaka ko banyuzuye, oya. 뭐가 아닌데? Oya iki? Umugeri, nyagasani! 뭐가 아니냐고. Oya iki? 응? Yeah? 꺼져, 이 병신 새끼야. 네. Atora hano akirete arikoropera. 아, 전다 새끼. Ikigoryiwe cy'igicibwa gusa, ngo ni igicibwa, ni ikivume. Barakwereka mu rugo umukire ari gukina ka golf mu nzu. Umukire ari hano, hari uwo yabonye. 뭡니까? Ninde? 아예 여기가 유력한 대통령 후보 Hano ni kwa 맞나요? ni kwa senateri wenda kuziyamamariza kuba perezida. 이게 진짜네. 이게 장 Izi mbuto ni iza nyazo burya, ntabwo ari iza décoration. 장수꽃 같은 거 뭐 이런 거 꼭 Kumbe mwarimu yaje gusura papa wa cya cyana kinyuzura abandi mu kigo. 나는데 이거. Yaje kumureba mu rugo. Eh? 맛있나요? Kararyoshye. Umwana atashye asanga mwarimu yamutanze hano. 준영아. June. 준영이 왔으니까 무슨 일? Umwana wanjye rero ngaho, tubwire iki kikuzanye mu rugo. 예. 예, 우리 준영이가 청소 Umwana wawe nategetse ku ishuri ko abanyeshuri bose bakoropa, bakora amasuku. Umwana wawe ataha adakoropye ikigo kandi abandi bakoropye. 공평하다. Abanyeshuri bose barangana. 그래서는 안 돼. Nta munyeshuri n'umwe ugira imbaraga. 세 Umwana wawe mpora mbimubwira ariko ni ikigoryi ntiyumva. 내려놓는 게 쉽지가 않은 것 같습니다. Rebe, papa arikanga. Uyu ni umugabo wenda kuba perezida w'igihugu, senateri. 어떤 캐치프레이즈가 Se wajya kuvuga ngo abantu abaturage b'abaturage, politike politike. 사람은 Iyo slogan wakoreshaga mu matora yawe. 사람답게 Ndabeshya? 그랬잖아요. 제 철학도 비슷합니다. Nanjye rongera filozofi imeze nkayo. 선생님. Abarimu baba abarimu 학생은 n'abanyeshuri baba abanyeshuri, bace bugufi, bubahe umuyobozi. Arikanguye n'umuyobozi. 사람 학생을 선생답게 Nje hano rero gutwara umwana utakoropye, utakoze amasuku ku ishuri, ngo ajye gukora amasuku ni mu gicuku nijoro. 그러는 거라고요. Papa, uzi ko yashatse gufata ikirego cya Daesuku wiyahuye, akashaka kubinshyiraho ngo nabigizemo uruhare? Papa arikanga. 잘못했다. 네. Byari biryoshye ibyo ndiye. Urwana rwawe ngiye kurujyana ku ishuri rero rujye gukora amasuku. Amukura amatwi imbere ya papa. Papa kandi ni umuyobozi. 실수하십니다. We, uri gukora ikosa. Ibaze kuba uri umuyobozi wenda kuba perezida w'igihugu, senateri ukomeye, ukabona umwarimu aje gukurura umwana wawe amatwi mu rugo. 실수 없이 우리 준영이 Urwana rwawe guhera uyu munsi ngiye kuruyobora, ntabwo uzongera gukora ikosa. Tugende. 눌러야지 마. 후회했겠습니다. Dusubire muze. Ibi byana by'ibigoryi murera nabi. Muze yarikanze. Uyu mugabo ni umuribwe, uyu mugabo yarawumuye. Bahise bamuzana ku ishuri gukoropa amatuwarete. Umwana wari uzi ko atakorwaho yaje gukoropa amatuwarete. 뭔가 엉망으로 해놔야 스토리가 진행이 되는데. 응? We, hano hantu hose uhatse habe hasa neza. Cyakora nawe urakoropa ugakabya. 오케이. 그렇게 마무리 잘하고 저 청소 도구도 마무리 잘. Byose ubirangiza, amatuwarete yose yakorope, mbaye ngiye. Umwana wa senateri byaramubabaje, ntiyavugirwagamo. None atangiye kujya arakoropa amatuwarete abandi banyeshuri banatashye. Umutwe ukubise kuri tuwarete, umwana umutwe ukubise kuri tuwarete. Dore da esoko wapfuye hano ari gusoma dosiye ye. Ni wa mwarimu ari gusoma dosiye y'umwana wiyahuye muri iki kigo. 최강석, Choi Ganga Soko, wa mwana wapfuye. 교권국은 최강석 장관 주도로 만들어진 것 같고 그 Ganga Soko ngo niwe uyoboye. 선생도 아닌 것 같은데. Birasa nkaho utari umwarimu ukwiye kwigisha. 동일한 대우를 받습니다. Hari igihe mfatwa nk'umwarimu bitewe n'uko ndi mu gihe cy'iperereza. 아셨죠? Ibyo kandi urabizi. 우리 준영이 머리 어떻게 된 건지. Umwana wanjye ko nabonye yakomeretse ku mutwe, namugwaye nijoro, byagenze bite? 저는 Ntabwo nzi icyo yabaye. 끄라 그랬지 변기 박 Namubwiye gukoropa tuwarete, sinamubwiye ngo umutwe wawukubite kuri tuwarete. 내가 누명이라도 씌우려고 자해라도 Twabwirwa n'iki ko atari we wamukomerekeje? 쉬워도 자기 머리 때리는 건 겁났나 봅니다. 그 Umuntu uri gukubita abandi nari nzi ko agira ubwoba bwo kwikubita, ariko bisa nkaho rwose ariwe wikomerekeje. Ngo bari kurya nta bwoba afite, abandi baba bamutinye, ariko uyu ntamutinye. 무서운 게 없나 봅니다. Witwara nkaho nta kintu kigutera ubwoba. 무서워하면 제대로 치료 못하고 Ibaze nawe, muganga atinya abarwayi be, yabasha kubavura neza? Mva umugabo ariko. 변호사가 의뢰인 무서워하면 Ibaze umwavoka atinya abakiriya bari buze kuburanira, urumva yababuranira neza mu rukiko? 근데 Nuko umwarimu ni uko. 무서워하면 Ibaze umwarimu utinya abanyeshuri be, 아시겠습니까? ese ubwo yabasha kubigisha neza? Nyagasani. 내가 나선다는 게 Ndakeka urabyumva neza 어떤 의미인지 잘 아실 텐데. kuba utumye bino bintu ngiye kubyinjira muzi icyo bisobanuye. Wa mugabo uyu arahaguruka. 군 국가소속 ERPB ni ikigo cy'igihugu cyashinzwe, aricyo mpagarariye. Nuhangana nanjye uraza kuba umeze nk'uhanganye n'igihugu. 마침 내가 잘 아는 분야네. Ibyo ni ibintu umenyereye cyane. Umusore udatinya. Wa mwana arebye hano abona abandi bayobozi b'ikigo, abadiregiteri baba bapfukamiye senateri, bamwunamiye. Yageze mu bwoba, yageze mu bwoba. Dore abandi bayobozi babona senateri bakunama, usibye umugabo umwe waje mu kigo abanyuzura. 찔렀다며 이 씨발년아. Niwe wagiye kuduteza ERPB ngo itabare? Oya, ntabwo yari njye. ERPB ni kiriya kigo. 바쁘신 준영이 아버님 학교 오셨는데 Papa wa Juni byabaye ngombwa ko yizira ku kigo, muzi ko ari senateri. Vayo hano! Barakubita, barakubita. Batangiye gutekereza ko uyu nguyu ashobora kuba ari we uyu bita ngo ni igicibwa wagiye gutabaza kugira ngo kiriya kigo ERPB cyohereze abatabara. Baramukubise, baramukubise, baramunyuzura, barakubise. Wa mwana bita igicibwa baraninyuzuye, baramukubise. Bamukubita ari kureba hamwe hejuru kuri etaje biyahurira. Bamukubise ari kureba hamwe biyahurira. Urebe filime. Bidatinze abanyeshuri barahuruye. Umwana aje kwiyahura, umwana aje kwiyahura. Ibi bintu muba mubona muri aya mafilimi muri Koreya bibayo, mu bihugu byinshi hirya no hino ku isi bibayo. Abanyeshuri biga za segonderi bariyahura. Yeah. 아, 이 자식 손 많이 가네. Rebe. 마 당겨. Ujugunye wa cyana kigira ubwoba, winsunika. 당겨요. Ndakwinginze winsunikira hasi. Aragikurura, akinaga hano yaragiye kwiyahura. Buri muntu wari igiye kwiyahura yarokotse gato ntiyabyongera. Nkurikira, yazanye umwana hano, rebe. 그래, 보아하니까 류준영 패거리한테 맨 Bisa nkaho itsinda rya Juni rihora rikunyuzura, bagukubita, baguhohotera. 우리 경민이는 언제까지 얻어 터질 Ese urapanga kuzakubitwa kugeza ryari? 아무것도 모르면서 그렇게 말하지 마세요. We ntabwo uzi ibibera hano. 면요? Nindamuka mbarwanyije Turasiyo? nta kintu kimwe byahindura. 맞서 싸우라 그랬어? Njye ntabwo nakubwiye ngo niba kunyuzura ujye ubarwanya, 어. ariko waruhuka. 맞서 싸우라고 그러는 놈들 그거 한 번도 안 맞아본 Abakubwira ngo umuntu iyo akunyuzuye nawe uramurwanya, ntabwo ataranyuzurwa n'abantu benshi. Umuntu nakunyuzura ujye wiruka. None se nzirukanka ubuziraherezo? 계속 튀면 안 되지. Nibyo koko, ntabwo wakwiruka ubuziraherezo. 어른한테 얘기를 해. Ariko mu gihe uhohotewe n'abana mungana, ujye ushaka umuntu mukuru umubwire. Kubwira abantu bakuru birafasha. 세상엔 좋은 어른도 있어. Hano hanze haracyari abantu bakuru beza, ujye ugenda ubabwire ko hari abantu baguhohotera. 자, 그런 이유로 Kubw'iyo mpamvu rero, 달리기 맹 연습한다. ugiye gutangira kwitoza kwiruka. 이제 Urabona hakurya iriya? 와, 10초 준다. Mu masegonda 10 umaze kwiruka uhageze. 뛰어. 안 뛰어? Irukanka. 뛰어! 뛰어! 빨리 뛰어. Tangira kumushyira ku murongo amwirukansa, urebe. 이거 어딨어? 아, 내가 미치겠다. Yeah. Batangiye kumwirukansa. 우리 경민이 이거 혼자 할 수 있겠어? We urabyitwaza? Baje no gusangira. Mwarimu n'umwana yatangiye kumuba hafi, yaranamusohokanye bajye gusangira ibya nijoro. Baza hano basangire. 세팅. 셔틀 출신이라 그런지 아주 세팅까지 완벽. Amuzanira uburyo unzaniyemo ibiryo biteguyemo bisa nkaho kuri kunyuzura byagiye biguha isomo, mbega azi kwiyoroshya. 걔는 일진 나부랭이고. Njye ndi umwarimu, barambafata nk'ibinyeshuri by'ibigoryi binyuzura gusa. 아니죠. Bose ntabwo ari ibigoryi. 어마어마하게 세잖아요. Ahubwo ni abanyembaraga bariya bana. 준영이네 아버지 Papa wa Juni 망하게 하는 건 일도 아니에요. yakwangiza famille yawe yose atanabitamugoye, ntugire ikibazo. 쌤백 있어. Nziranye n'abantu benshi bakomeye, nanjye bandi inyuma. 백 있어서. Wari umunyamahirwe. 경민아, Min. 너도 있잖아. 겁나 쌤백. Nawe muri kano kanya ufite abantu benshi bakuri inyuma, humura. Bande se? 모르겠어? Ntabwo uzi umuntu ukuri inyuma uri kukurwanirira? 이 주변을 돌아봐. Reba hano hantu, urebe ninde uri kukurwanirira hano hose. 나랑 가까이서 봐. Reba hafi, uraza kubona umuntu uri kukurwanirira. Harihe se uwo muntu? 학생인 Wa kigoryi we! 누구야? 선생이지? Ninde wakubwiye ko abanyeshuri bakomeye kurusha abarimu? 야, 여기 네 든든한 백이 널 위해서 까. Ngaha akira, nagutonoreye, ni ngewe muntu wivugaga ugomba kukurinda, bebe. 야, 경민 너는 네 속 얘기할 친구 None se kubera iki mu kigo nta munyeshuri n'umwe ugira w'inshuti yawe wakwizera? 처음부터 왕따는 아니야. Ntabwo iteka nahoze ndi igicibwa. 부모님한테 왜 얘기 안 했어? 걱정하실까봐? Kuki ababyeyi bawe utajya ubabwira ko urinyuzurwa, bahangayika? Arabaza umwana, bebe. Kwereka umwana yaje hano, umwana yatashye asanga mama yamutekeye, amubwira tugire umunsi mwiza. Aje hano. 아, 몰라요. Ntabwo mbizi. 라면이나 드세요. 그럼. Kumva uyu mwana, ababyeyi be ntabwo bakunze kuba bahari, bamusigira ibiryo bakamwandikira uze kuryoherwa, bakigendera. No kubona umwanya wo kubwira ababyeyi ngo ndanyuzurwa, ndahohoterwa, uwo mwanya amenya atajya awubona wo guhura nabo, yeah. Rebe 잠시만. Yeah. Barakwereka hakurino hari uwaje 어, muri minisiteri y'uburezi. 여기는 어쩐 일? Iyo ikikuzanye hano, senateri Liu. 권보호국 Niwe washinze icyitwa ngo ni Education Rights Protection Bureau. 장관님께서 만드신 거 맞습니다. Koko niweho wayiremye. Ha. Dore uwashinze kiriya kigo. 뭐 Hey, 그렇게 하지. ni njye rwose washinze icyo kigo kugira ngo uburezi bwacu bumere neza. Baguha agacyayi se? Eh, niko. 말거라. Wihagarara, icara, icara tuganire. Muyobozi yaje muri MINEDUC, MINEDUC. 대체 왜 만드신 겁니까? Gute washinga ikigo nk'icyo ngicyo? 안타까워서 그랬네. Kubera ko nari mbabaye. 유연도 기억하지 않나? Ndakeka urabyibuka. 전 선생님 한 분이 학교에서 Uribuka imyaka 2 ishize umwarimu wishwe n'abanyeshuri? 아무래도 그런 일이 다시 발생하지 않으려면 Nibwo nahise numva ko abarimu uburenganzira bwabo nabwo bukwiye gushyirwa imbere. Buriya hari ukuntu abayobozi n'abandi bose uburenganzira bw'umwana, uburenganzira bw'umwana, ariko mu by'ukuri bakibagirwa ko n'umwarimu buriya nawe agira uburenganzira bwe. Sasa uyu mugabo aravuga ngo hari abanyeshuri kubera kwisanzura cyane bagezeho batangira kwica n'abarimu, ngo kubw'iyo mpamvu twasanze n'uburenganzira bw'abarimu bukwiye gushyirwa imbere 될 것 같아서 만들어. kugira ngo hatazagira abanyeshuri bongera kwica abarimu. 왜 하필 대한 Kubera iki rero mu bigo byose biri muri iki kigo, 겁니까? ikigo cyitwa Daihani, umwana wanjye ariho yiga, ariho ari kubabarira muri kano kanya, ariho wohereje umuntu? 아들이 있어? Umwana wawe yiga muri Daihani? 아이고 이거 Ntabwo nari mbizi. 감독관이란 사람이 선을 넘던데 이거 Umu inspecteur mwoherejeyo 거세실 ari guhemukira umwana wanjye, ari kumuhohotera. 그러니 이쯤에서 정리하시죠. Bino bintu bihagarike nonaha. 예, 보는 눈도 있고 Umva, hari amaso menshi bari kuducunga. 만 조직이라서 Kino kigo urabona nibwo bakigishinga. 지켜보면 어떻게? Reka tube dutegereje gato. 장관님 존경하는 Minisita, urabizi ndakubaha, minisitiri w'uburezi. 드리는 말씀이에요. Impamvu ndi kukubwira ngo uhagarike bino bikorwa byo kohereza uriya mu inspecteur mu kigo cyigamo umwana wanjye, ni weho ndi kubikorera ku bw'ineza yawe. 정계에서 은퇴하시 Sinshaka ko wibona politike wayivuyemo kubera akantu k'amafuti nk'aka ngaka. Tangira kumutera ubwoba, politike ashobora kuyivamo. 자식 위한 아비는 Papa urabizi yakora buri kimwe cyose agikorera umwana we. Ahita ahaguruka acaho. Abagome, uyu arumva. Kumbe barakwereka wa muyobozi yaje hakurino, ni umuyobozi ukomeye cyane, ni senateri. Yanditse n'ibitabo, baramutegereje. Abantu bose bari hano. 봅시다. Telefone uyu yarasonnye. 뭐야? Abantu bose bakira mu message. 지방선거 공천 대가로 Uyu mugabo Ryu biravugwa ko yagiye ahohotera abantu, ihohotera rishingiye ku gitsina, ruswa. Ryu Gwanga Pi batangiye kumwamagana. Ryu Gwanga Pi, hari message zitangiye kuza zivuga ngo yariye ruswa, yahohoteye abantu ku bijyanye n'ibitsina, ibintu nk'ibyo, amaruswa. Uravuga iki kuri ruswa uri gushinjwa? Amakuru avuga ko ufite imyitwarire mibi, wahohoteye igitsina gore. Nyagasani, umunyepolitike wari ukunzwe mu gihugu, wendaga kwiyamamariza kuba perezida kugira ngo ayobore igihugu, wari uri gutera ubwoba minisitiri w'uburezi, dore ngo barajya kumuhisha. Umugabo yarikanze. Ye, ibyaha bye bitangiye guhagurukira rimwe. Nyagasani, arebye ku mbuga, arebye hano imbere, hari uwo yahasanze. Ndi wicaye hano. Uyu mugabo avuye kubwira minisitiri w'uburezi ngo: "Wowe urashaka kuva muri politiki ukiri muto kubera kohereza inspekiteri mu kigo umwana wanjye yigamo." Kumbe minisitiri w'uburezi niwe uri hano. Umwe yavuye gutera ubwoba, umwe yavuye gutera ubwoba. Rebe, minisitiri w'uburezi avaho, minisitiri wa MINEDUC. 무슨 일이 있으신가? N'ibiki bijya mbere? 부끄럽던데. Ko numvishe hanze bari gusakuza? Ntabwo bikureba. 오늘은 돌아가시죠. Reka nigendere. 우리 유광필 의원님 아직 상황 Ariko menya ubwonko bwawe bukora gahoro, nta nubwo uri kumenya ibintu aho biva n'aho bigana. Eh? Nyagasani, yahise amenya ubiri inyuma, yahise amenya umuteje biriya byose ko ari uyu. Araseka. Eh? Yogeshejeyo, ntumbwire. 설마 당신이 Rero inyuma y'ibi byose biri kumvugwaho, ibyaha biri kunshinjwaho, ninde wagushyize kuri ibi? Mva urebe. 겪어보고 만드는데 Byantwaye imyaka 2 2년 걸렸어요. kugira ngo nshinge kino kigo bita ERPB. 2년이 None 꽤 긴 시간이더라고. iyo myaka 2 ntabwo wumva ko ari igihe kinini cyane? Uyu mugabo akaba akwereka minisitiri w'uburezi yaje hano mu madosiye, ibintu byose arabyiga, akora ibyo akora. Yagiye muri ofisi ajya gushaka amabanga y'uyu munyepolitike, asanga hari umukozi bakoranaga baryamanaga, asanga we yagiye ahohotera, amwigaho ibyaha byose, uturuswa yagiye arya. Buriya nta muyobozi wapfa kubura utwaha nk'utwo ngutwo twa ruswa n'ibindi byose, abyinjiramo. 이랑 나랑 Njye nawe turi mu ishyaka rimwe. 같은 당이라고. Turi mu ishyaka rimwe, ni gute washaka kungezayo? Mva nkubwire, senateri. 네 편, 내 편. Iyo bigeze ku burezi, nta byo kuvuga ngo abantu bari ku ruhande rumwe. 부터 니들 목적 Kubera mu ntangiriro wangendagaho, kubera iki? 그렇게 잘못 Nagukoreye iki kibi? 아니야, 똥이야. Ariko ugira isoni? 잘못한 게 뉴스에 쫙 깔렸을 텐데. Ubu ngubu tuvugana, ibikorwa byawe bibi byageze mu makuru ahantu hose kubera gushaka kwica éducation. 또한 놈들이 놀렸어. Hari abandi bayobozi babi cyane kundusha bari mu ishyaka ryacu. Kuki ari njyewe ukoze bino? Yumva. 네가 무너져야 Impamvu ni ukubera 네 아들이 iyo ugiye hasi, 무너질 테니까. n'umwana wawe araza kujya hasi. Niyo mpamvu nabikoze. Iyo uguye, n'umwana wawe aragwa. Umwana wawe yigize nabi ku ishuri. 애새끼 교육을 Kiriya cyana cy'ikigoryi cyawe wakabaye waragihaye uburere buzima, ntikikajya giteza akavuyo. Hey, ati tugushyiriye hasi n'umwana wawe. Umwana wawe yigize umwana mubi ku ishuri. Kugira rero ngo ajye hasi ni uko papa aba yavuye mu myanya y'ubuyobozi, kuko buriya biragoye gushyira umwana hasi mu gihe papa akiri umuyobozi ukomeye uri hejuru, akoresha connexion ye. Ubwo rero ni ukuvuga ngo papa agomba kubanza agashyirwa hasi, agakurwa mu myanya y'ubuyobozi, kugira ngo n'umwana ahanwe neza, éducation ishyirwe mu ngiro neza. Nyagasani, iki ni ikigo cyashinzwe kidakina, ni ikigo cyashinzwe kidakina, ni ishami rya minisiteri y'uburezi. 각종 비리 Urebe. 된 류광필 의원의 Umuyobozi senateri Ryugwanga Piri, 책에서 가결됐습니다. ibyaha rikorerwa bya ruswa n'ibyaha bikomeye cyane, ku itangazamakuru kuri za bose babireba, yatangiye gucaho, ndetse bikavuga ko yari afite n'umwana wigize ibandi mu kigo cy'amashuri, wirirwaga unyuzura abandi, ndetse bivugwa ko afite n'uruhare ku mwana uherutse kwiyahura, ari we wamunyuzuye cyane kugeza aho umwana yiyahura. 했던 이 사건 Ibi ni ibintu polisi igiye kwinjiramo neza, 에서 드러났습니다. iperereza rigakorwa n'ikigo cy'ishami rya minisiteri y'uburezi ERPB, 기존 교권 보호 riyobowe na minisitiri w'uburezi. 신설한 교육부 장관 직속기관으로 Ni ikigo gihugu kigiye kujya kirinda uburenganzira bw'abanyeshuri n'uburenganzira bw'abarimu. 에 대한 제보 접수 Ni ikigo gishinzwe kwinjira mu kigo, kigakora iperereza, raporo, kikagaragaza ibera muri ibyo bigo by'amashuri byose. Urebe. 정치 문제로도 번질 것 같은데. Kino kibazo kigiye kuba ikibazo cya politiki, ntacyo bizagutwara. 내가 다 봐줄 테니까. Amasasu yose bandasa n'amamisire nzayakira. Weho komeza ukore akazi kawe, ntugire ubwoba. 맞아보지도 않으셔놓고서. Ah, wigira nk'aho rega wigeze kuraswaho. 죽어 아파서. Iyo urashwe wowe wahita upfa. 비유가 그렇다고. Ako wakigoryiwe, ni urugero nari ntanze mvuga ngo bandashe. 아니 저도 비유한 거예요. Nanjye nyine ni urugero nari ngoye ko bakurashe wahita upfa. Kimenyera minisitiri, ariko ni inshuti ye. Rebe, umunyeshuri yaje mu kigo. Uyu ni umwirirwa unyuzura abandi ngo mfite papa w'igitangaza, papa wanjye ni umuyobozi. 오늘부터 대한고 전단은 Mwakira igicibwa. Yageze mu kigo bahita bamugira igicibwa, ari we batangira kuba ariwe barinyuzura. Nyagasani, niwe batangiye kurinyuzura. Wari warigize igitangaza, niwe batangiye kurinyuzura. Ugiye he? Ava yarakaye. Umwana yaje yarakaye, aranuka. We yaje yarakaye, batangiye kumwita ngo niwe gicibwa. Yirirwaga agira abandi ngo ni ibicibwa, kuri iyi nshuro niwe bagize igicibwa. Yarebye yanabona mugenzi we wapfuye. Bebe sasu yaje hano ni wa mwana birirwaga banyuzura. Yibuka mugenzi we bakubise, yibuka mugenzi we banyuzuye kugeza aho yiyahuye. Yeah. Katorore. Yeah. Bimeze bite? Rebe. 네 탓 아니야. Amakosa ntabwo ari ayawe. 병민아. 네 탓 아니라고. Amakosa ntabwo ari ayawe. Yeah. 대석이가 전따가 됐을 때 Ubwo Dayisoko bamunsimbuzaga akaba ari we ubigicibwa, numvishe meze nk'uruhutse. 죽었을 때는 Ubwo yapfaga yiyahuye, 먼저 나왔고요. ibaze ko byanshimishije kugeza aho nseka. 이 지옥에서 벗어날 수 있을 것 같았거든. Yeah. 걔네들이랑 다르지가 않아. Nanjye ntawe ntandukaniye na bariya bamunyuzuraga. Byibura yumvaga aruhutse, avuga ati bigiye kurangira. 너는 아무 이유 없이 당한 거잖아. 잘못은 널 괴롭힌 놈들, 그리고 그걸 알면서도 아무 얘기도 못하게 만든 어른들이 한 거야. Amakosa n'ay'abantu bakuru babonaga ibera hano bagaceceka, batabara abana. Rero wikumva ubabaye ngo wishinja icyaha ngo nta kosa ufite. Amakosa n'ay'abantu bakuru, abarezi, abarimu babona ibintu nk'ibi bagaceceka, bagatinya abanyeshuri. Aha ngo ukubise umwana se leta ikagufunga. Weho wakuze udakubitwa. Uwo muyobozi ubivuga we yakuze adakubitwa. Hey! Na Bibiliya ivuga ko buriya ngo ugomba gufata inkoni ugahana umwana. Njye naye bakiraho, induru zaravuze, induru zaravuze mu kigo. Kugira ngo urebe filime, induru zaravuze mu kigo. Bigenze bite? Wa munyeshuri yasaze, yazanye esanse. Ndabatwika mwese. Umunyeshuri yasaze, ndabatwika. Kingirana abanyeshuri abatwike, turashize. Yakingiranye abanyeshuri bamunyuzuraga ngo abatwike. Yigeze umusazi, afata esanse amena hano, ndabatwika. Ntebe hari uwaje aramukubita. Kigoryi we, uwaje aramukubita. 도저히 반성이 안 되지? Ese ntabwo wakwakira ibintu ngo wemere amakosa yawe? 너 Rebe. 내가 Nakubwiye. 머리로 하는 게 아니라 몸으로 Kwicuza ni ibintu ukoresha ibikorwa, pana ibitekerezo. Akureho ikibiriti. Turashaka gutwika abana, reka ngo utwike. Aba bagabo ni abagome. Urafata esanse ukamena ku banyeshuri, reka bari weho ntwika. Uyu mugabo ni umugome. Ho! 거 아니야? Si wamennye esanse ngo utwike abanyeshuri, reka ngo utwike. Bano barabyemerewe do. Ahita amutwika. Aba bagabo bahawe uburenganzira na MINEDUC, umwana wigize nabi abihanirwe, yakubitwa, yakurwa amenyo. Batangiye no kubatwika. Iyi industry ya education nayo. Yihishemo abagome we. Urebe, dore ubugome! Umwarimu ari gutwika umunyeshuri, umwarimu ari gutwika umunyeshuri abyemerewe na MINEDUC we. Urebe, atwika umuriro uramuzenguruka, hahandi ubibona uri gushya. Umugabo avayo. "Ndakwinginze mfasha, ndakwinginze mfasha, nakoze amakosa, ndakwinginze mfasha." Aramwihorera, umuriro uramuzenguruka. Huh. Umugabo acaho. "Ndakwinginze mfasha, nakoze amakosa." Hahandi wibona uri gushya, ukabona ko nta mikino ihari, ukabona ko abarezi banakwicira, wari uzi ngo uzajya ubahohotera, bo nta burenganzira bagira. Umugabo yaraje aramuzimya, yaraje aramuzimya. Ni ukubanza akakwereka ko byose bishoboka, no gupfa wapfa. Umwana yahamutse, ahandi uba wahamutse uvuga ati: "Nari mpfuye." Gutya MINEDUC iri gukora we, bashinze ishami ERPB. 나한테 왜 이렇게까지 하는 거야? Kubera iki ibintu utumye bigera kure, bigeze aha wewe hose? 대석이한테 왜 그렇게까지 했... Kubera iki umunyeshuri bita Dayisoku wamuhatirije, wamukubise kugeza hariya, mukurayo? 대석이도 죽는 게 무서웠어. Uko ufite ubwoba bwo gupfa, na Dayisoku yari afite ubwoba bwo gupfa kimwe nawe. 근데 그런 선택을 했어. Ariko yaremeye ahitamo. 쓰레기 때문에. Ahitamo gupfa kubera ikigoryi nkawe. Bikaba kwereka uko byagenze. Barakwereka Dayisoku ajya kwiyahura, yaje hano. 친구들이 괴롭히는 게 정 힘들면 Nimba kunyuzurwa bikugoye, 뭐요? wakwimutse. 우리 애가 전학을 왜 가요? Umwana we wamwimuye ukamujyana mu kindi kigo. 가야지. 왜 맞은 놈이 가? Nyagasani, ndagira ngo urebe filime ukuntu byagenze. Burya wa mwana bita Dayesuku, igihe cyarageze azana umubyeyi we, azana papa we, baza mu kigo kwa diregiteri, bararega ati: "Hari abanyeshuri banyuzura umwana wanjye." Diregiteri w'ikigo aravuga ngo: "Nimba umwana we bamunyuzura cyane, mwimura umujyane mu kindi kigo." Papa akavuga ati: "Abanyuzura nibo bakavuye mu kigo, umwana wanjye agahabwa uburenganzira." Ariko siko byagenze. 취소하시면 어떡합니까? 아니 거래처 Ni gute order mwari mwatanze mwayihagarika? Papa baramunyuzuye, papa baramunyuzuye, batangira no kwinjira muri bizinesi z'ubucuruzi bwe yakoraga, baramuhombya. Papa wa Dayisuku: "Papa wanjye mumubabarire." Uyu mwana yaje gusabira papa w'imbabazi. Umwana baramunyuzuye, bagera naho batangira guhombya bizinesi za papa we. Umwana noneho akageza gusaba imbabazi ngo: "Papa wanjye mumubabarire, basi bizinesi ze zikomeze." 아빠 아니면 씨발 아무것도 못하는데. Si ujya unyita ngo ndi ikigoryi kidafite icyo kimaze, nafite papa wanjye. Nkora iki, nkora iki kugira ngo papa wanjye mumubabarire? Bikaba kwereka uko byagenze. Icyo wakora, keretse upfuye, ubwo papa wawe twamubabarira, ubucuruzi bwe bugakomeza bugakorwa. Aba ni abana bava mu miryango ikomeye, ku buryo bakunyuzuraga wababangamira bakanyuzura na papa wawe, nawe bakamukenesha burundu. Uyu mwana baramubwiye ati: "Nimba ushaka ko tukubabarira, genda upfe." Umwana nibwo yagiye kwiyahura kugira ngo papa we basi bamubabarire. Uyu yabitekerejeho ati: "Ubwoba wari ugize uzi ngo ugiye gushya." 행동을 고스란히 돌려받음으로써 Abanyeshuri tugomba gutuma bamenya ingano y'ibikorwa byabo. 무슨 짓을 했는지 똑똑 Ibyo bakorera abandi, natwe tukabibakorera kugira ngo bisobanukirwe neza, 지게 하는 것. babashe kubazwa inshingano z'ibikorwa byabo. 하는 Ubu nibwo burezi bwa nyabwo. 진짜 교육이다. Ubu nibwo butabera ikigo ERPB turi gushaka ko bugera mu bigo byose, aho umunyeshuri wigize nabi nawe akorerwa nk'ibyo akorera abandi. Kugeza none atangiye kuvuga ati: "Buriya umuntu uza agakubita abandi, agakura abantu amenyo, iyo muyamukuye nibwo abyumva." 한다고 해도 Ibyo ukora byose, uzakosora ibi wakoze. 볼 수가 없어. Uwapfuye ntabwo azigera agaruka muri ubu buzima. 그 짐이라도 평생 지고 살아야겠지. Byibura ikintu cyoroshye wakora ni uko uzabana n'icyo cyaha ubuziraherezo cy'uko watumye hari umunyeshuri upfa. Nawe habuze gato ari kumva yari ameze nk'ugiye gupfa. 거기서 살아봐. Reba amafuti wakoze, niyo ugiye kuzaba mu buziraherezo, uzabaho wicuza ko wishe umuntu. Yumvisha uko bibabaza kuba umuntu yenda gupfa, kuko wabuze gato nawe ngo bamutwike. Ubwoba afite n'igihunga agize, nibwo atangiye kumva agaciro k'ubuzima bw'undi mwana. Polisi yongeye gufungura ikirego cya Dayisuku, bahita banafunga abanyeshuri bose batumye yicwa. Barabwiye ngo nkwizere, barabafunze bose. 더럽게 모든 책임을 지셨다. Ndetse na diregiteri w'ikigo nawe ubwe, kubera kwihanganira amafuti nkayo no guhishira abana b'abakire b'abakomeye, nawe yarafunzwe. 누구나 볼 수 있게 류준영의 학폭 사실이 박제 Ndetse abanyeshuri bose nk'abo ngabo baba bafatiwe mu byaha byo kunyuzura abandi. Bafunzwe na leta, bahita bashyirwa kuri website ya ERPB kugira ngo bamenyekane mu gihugu ko ari abana babi nyine, bagahita bajya no kubafunga aho bafungira abana bataruzuza imyaka, nayo iba ari gereza. Ikiba gitandukanye nuko aba ari abana gusa. 피해자의 용서가 있지 않는 한 Ndetse umunyeshuri wakoze amakosa nk'ayo ni icyasha kimujyaho kitazigera kivaho, ku buryo isi yose iba ibizi ko wishe umuntu. 대항고에 대한 지도는 그렇게 끝이 Niko ERPB, ikigo bita Daihuni, twongeye kugishyira ku murongo. Abanyeshuri bakomye amashyi, ikigo gisubiye ku murongo. 그날 이후 학교에서 Guhera uwo munsi ikigo cyacu cyasubiye ku murongo. Uwo mu inspector nawe ahita yisubirira mu kandi kazi. Guhera icyo gihe ntitwongeye kumubona. Inspector yafashe urugendo arigendera, ikigo cya mbere yari amaze kugishyira ku murongo. Urebe filime, barakwereka hakuno, urebe. Barakwereka minisitiri w'uburezi yaje hano. Minisitiri w'uburezi hari aho yaje, ahantu mu gashyamba. Yeah, yaje hano hari uwo yaje kureba wapfuye. Ni muzehe minisitiri w'uburezi rero yaje kureba wapfuye n'ushyinguye hano. Yeah. Yeah. Kumbe n'uyu yaraje, inspector yaje hano wa ERPB. Hari uwo baje kureba wapfuye, ni umwana w'umukobwa cyangwa se umugore wapfuye. Dore aho bamushyinguye. Bano nibo baje kureba, nimba ari inde ntabwo tumuzi. Icyo tuzi cyo turabona ari umuntu wapfuye baje kureba, minisitiri w'uburezi ndetse na inspector. Yeah. Aba nibo bashinze ikigo. Uyu mugabo yatangiye kurira, inspector yatangiye kurira. Nakubwiye ngo wabonye uduseri twinshi, iyi ni imwe muri seri ziri gukundwa cyane ku isi, ziri kurebwa cyane, kandi ubwo ibigomba guhita igera ku gasobanuyefilms.com. Ndaje turebe indi episode. Ubumenyi ni wo murage w'agaciro ku mubyeyi ukunda umwana we. Niyo mpamvu Saint Emmanuel Runda yahagereye igihe. Iki ni cyo kigo cyiza umubyeyi wese yakwifuza kujyanamo umwana we, bakamuha uburezi bufite ireme akiri muto, hamwe n'abarezi babizobereyemo kandi babigize umwuga. Dufite amashuri y'incuke, maternelle, ndetse n'abanza, primaire. Tukaba duherereye i Runda mu karere ka Kamonyi, ku Ruyenzi gato neza uzamugiye ku isoko rya Bishenyi, aho bita ku Muganza. Akarusho kandi ni uko abanyeshuri bacu batsinda 100%, ku buryo abana barangije mu mwaka wa gatandatu bahabwa amabaruwa abajyana mu bigo byiza baba barihitiyemo. Ku bindi bisobanuro wahamagara 0788716696. Saint Emmanuel School, better learning for better future.